Reka noneho dukomereze hano. Episode ikurikira ni Rishito, ndetse uri kumva aracyari Bingo ina Bingo Entertainment. Bajya babivuga ngo ukuri gukora kugeza n'uyu munsi. तो अगर वो सेल्फिश होकर गए, मैं बहुत खुश हूँ। Iriya nzu. हम सेल्फिश होकर गलत कैसे हो गए? मुझे पता था कुश, आज नहीं तो कल तुम्हारी आंखें जरूर खुलेगी। Ibintu biravamo bitera, ariko ni ikibazo ni icy'ababiteye. Ntabwo noneho kuri iyi nshuro ari njyewe. Ega biriya bi episode biba ari byinshi kugira ngo ubishyire kuri website nta gakosa kavutsemo. Ntabwo biba byoroshye, ntabwo biba byoroshye kabisa. Ariko icya mbere ni uko gahunda ari ku iperu, si mubizi se? Shyira ifatabuguzi ry'amafaranga 900 ku cyumweru n'3000 ku kwezi, ubundi filimi zawe uzibone buri munsi. Filimi ni buri munsi. Ifatabuguzi ni amafaranga 900 ku cyumweru n'3000 ku kwezi. Ariko nyine nubwo kushe bino bintu abirimo, ntabwo abyishimiye, ngo niwe muntu utarigeze yishimira ubukire. States हैं इसके। Ni nawe ufite real estate ya North Bengal. काफी टाइम से मिलना नहीं हुआ है। Ntabwo nari maze igihe kirekire tugushakana. Bari bakwiye kwemera, umwe akamwemera nk'umukwe, undi akamwemera nka sebukwe. है ना, भेज दिया। Ushaka ko biraza kugenda bite rero? Reka tujye tuyisoreza ahangaha, reka nze dukomeza n'izindi episode. Kunda cyane, reka nze tujya mu kirori sha.